abantu benshi baramaze iminsi batanyumva ariko nazanye igihangano gishyashya indirimbo yanjye yitwa umuntu umuntu sinyama n'amaraso n'amagufa no umuntu nikibyishemo byatewe na inspiration nayikuye mu bantu abantu bahemukira abandi abantu bica gahunda z'abandi amasezerano bumvikanye ndabikusanya nkoramo umuntu nyine nashakaga kumvikanisha ububi bw'umuntu kutizera umuntu kuko hari n'igitabo handitsemo ngo uwizera umwana w'umuntu avumwe rero simba numva impamvu umuntu yizera undi kandi ibintu byanditswe bihari ko umuntu ashobora guhinduka nk'igicu cy'imvura ibyiza birahari nabyo ariko kuri iyi ndirimbo nagarutse ku bibi kuko ibyiza byo nta kibazo bitwaye ahubwo ibibi nibyo bifite ikibazo umuntu naguhemukira ntibizagutungure kuko nicyo mba ngaragaza muri iyo ndirimbo ko isaha n'isaha ushobora kugirana gahunda n'umuntu ye niyo mwasezerana imbere y'imana ashobora kwica ayo masezerano umuntu rero ni gutyo twabaye hari abampemukiye nibo bamwe mu bampa inspiration zatumye nkora n'iyi ndirimbo abanyambuye abasebeje abantu nk'abo nyine barahari mu ndirimbo zanjye impamvu nibanda ku kuvuga ibintu bibi mbangira ngo turebe ko twabikosora kuvuga ibyiza kuvuga ko abantu bariye bahaze ndumva ntacyo byaba bimaze ariko uvuze abashonje ko bashonje bakeneye kurya njyewe niho nicyo kintu nkunda kujya kuri negativite cyane ntago nibasira igitsina gore ahubwo nibasira ingeso zabo nuvuga ngo wibasiye abakobwa bakura ibyinyo numvishe ko ariko babita ntago ari bose ahubwo ingeso zabo bamwe muri bo nizo mba mvugaho kandi ntago nzabibona ngo nceceke kuko nimba mbibona bigaragara nabo bakaba bamwe babinyangira ni uko bihari rero hari ababibona bagaceceka njye rero ndabivuga ni gutyo nteye ntago tuzagendera ngo kuruzinga abantu kugira ngo ibintu bipfe ngo ntabure abantu ahubwo mba numva byakosoka ahubwo nkababona bameze neza ari ba bantu baje mu gitaramo biyishyuriye amafaranga bakoreye wenda mu kazi kabo atari ukurara amajoro nk'uko tugenda tubibona bitari na byiza ku muco nyarwanda mvuga ibyo mbona rero ntago ari ibintu nkireya mu mutwe wanjye kandi nawe urabibona n'undi wese arabibona ahubwo kuba narafashe ya mbere yo kubivuga si uko namwe mutabivuga murabicecekanye rero njyewe nimba byaraturitse nkabivuga sinumva ko nabizira icyo nabwira umuntu wumva ko ntuka abakobwa ntago ntuka abakobwa nta n'icyo mfa nabo ahubwo ubyumva utyo aribeshya njyewe ni ingeso z'abakobwa navuze nk'uko n'abahungu bagiriza izindi nk'uko nshobora kuririmba ku bisambo ntago abantu bose ari ibisambo ariko nimba mvuze ibisambo biri mu bantu rero ntago abantu bose igisambo nicyo kizanyumva kikavuga ngo uriya muntu uko anyibasiye ntago undi muntu azabivuga nufata ibuye ukaritera nko mu giti harimo inyoni izagwa hasi ntizaba wahamije ubinyangira ubwo nibyo arimo ahubwo abivemo yumve ko ari ibintu bibi kandi noneho atekereze aramutse abyaye umwana akaba ari muri ubwo buzima arimo nimba we byamushimije rero ubitekereza gutyo aribeshya njye ubundi indirimbo zanjye nibanda ku bintu indirimbo izamara igihe tuvuge nimba ndirimbye ku muntu umuntu niyo hashira imyaka 1000 hakiriho abantu umuntu azayumva yumve umuntu kuko umuntu ntahinduka amateka ahari ubungubu abantu nimba hariho ubugome na kera bwabayeho twumvishe ko gahini y'ishaberi bizanakomeza ni indirimbo rero y'ibihe byose nimba mvuze uruhinja ruzakomeza kuvuka kugeza isi irangiye rero njye ndirimba indirimbo z'igihe kirekire njye gushyira hanze mixtape y'indirimbo zanjye kandi zaba yitwa umuntu n'ubundi hari n'izindi ndirimbo zigera nko muri eshatu ziri inyuma nzabamurikira mu minsi iza umushinga navuga mfitanye na Gahongayire uri muri izo proje mu ndirimbo eshatu ziri inyuma ngiye gushyira hanze ni indirimbo ngira ngo nayita nka kava y'indirimbo ya Riderman yitwa umwana w'umuhanda ni indirimbo rero nanditse ngaragaza ko umwana w'umuhanda Riderman yavugaga yisubiyeho ubungubu asigaye ari imbere y'imana cyane wa mwana demarishe iteye ishozi gangsta utaravaga muri jampa ubu yarahindutse ubu yavuye mu mihanda yagiye mu rusengero arasenga nk'abandi bose yihaye imana